Nimugire amahoro ya Kristo bana b'Imana, duhimbaza Imana kuri wa gatatu tariki 20 Mutarama 2021. Isomo rya mbere niryo mu ibaro yandikiwe Abahebureyi umutwe wa 7 umurongo wa 13 wa 15 kugeza ku wa 17. Bavandimwe, Melikisedeki umwami w'i Salemu, umuhereza bitambo w'Imana isumba byose, ni wasanganiye Aburahamu wari umaze gutsinda abami, nuko amuvugiraho amagambo y'umugisha. Niwe kandi Aburahamu yegura igice cya 10 cy'iminyago. Izina rye risobanura mbere na mbere umwami w'ubutabera, hanyuma kandi kuba umwami w'i Salemu bivuga umwami w'amahoro. Byongeye Melikisedeki nta se uzwi, nta nyina, nta bisekuruza, nta uzi igihe yavukiye n'igihe yapfiriye, maze agashanya cyo umwana w'Imana, akaba kandi n'umuhereza bitambo w'iteka ryose. Tuzirikana ko umuhereza bitambuje ari uwo mu cyiciro cya Melikisedeki, akaba atawugejweho n'amategeko y'abantu, ahubwo n'ububasha bw'ubugingo buhoraho. Dore koko ibyamwemejweho, uri umuhereza bitambo iteka ryose wo mu cyiciro cya Melikisedeki. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 109. Uri umuhereza bitambo iteka ryose, Kristo na Nyagasani. Amagambo mu Evanjili ntagatifu Yezu Kristo uko yanditswe na Mariko umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6. Umunsi umwe Yezu yongera kwinjira mu isengero, maze ahasanga umuntu wari ufite ikiganza cyumiranye. Ubwo bagenzuraga Yezu ngo barebe ko amukiza ku munsi w'isabato, bagira ngo babone icyo bamurega. Nuko abwira uwo muntu wari ufite ikiganza cyumiranye ati, haguruka uze hano hagati. Maze arababwira ati, niki cyemewe ku munsi w'isabato? Ari ukugira neza cyangwa ari ukugira nabi? Ari ugukiza umuntu cyangwa se kumwica? Nyamara bo baraceceka. Nuko baranganya amaso arakaye, ashavujwe n'imitima yabo yanangiye. Niko kubwira uwo muntu ati, rambura ikiganza cyawe. Nuko arakirambura, kirakira. Abafarisayo basohotse bahera ko bajya inama n'Abaherodiyani yo gushaka uko bamwicisha. Iyo ni Evanjili ntagatifu. Yezu Kristo akuzwe iteka ryose bavandimwe. Ubwo hari ku gatatu y'icyumweru cya kabiri gisanzwe, urubyiruko rwa paruwase rwaje muri kategori de jeunes, inyigisho z'urubyiruko. Nuko padiri amaze kubasomera amasomo y'uyu munsi, bamaze kumva umusaseredoti mukuru Yezu uburyo akiza ku isabato uwari ufite ikiganza cyumiranye, bigakurura impaka ndende ku bafarisayi. Nuko urubyiruko rutangira rubaza umupadiri ibibazo ku busaseredoti. Byari ibibazo bigera muri 6. Uwa mbere ati, ubundi se umusaseredoti ni muntu ki? Ko twumvise amugaruka mu isomo rya mbere. Padiri ati, uburyo bworoshye buvunaguye bwo kumva umusaseredoti. Umusaseredoti ni ijambo ry'ikilatini ryitwa pontifex, bisobanura faiseur de pont, ukoze ikiraro. Umupadiri rero ni nk'icyo kiraro gihuza inkombe ebyiri zitanegeranye yewe namba, arizo isi n'ijuru, ahuza abantu n'Imana. Ikiraro umuhuza. Icya kabiri, kuki iyo batanga ubupadiri hagarukamo ko abuhawe ku buryo bwa Melikisedeki? Uwo mugabo Melikisedeki yari umukuru w'abamonaki. Ese niwe ushinzwe abapadiri? Atuye mu kihe gihugu? Yarapfuye cyangwa aracyariho? Ababyeyi be ni bande? Padiri ati, Melikisedeki ni amagambo abiri y'Igihebureyi, Melek roi umwami, na Sede justice ubutabera. Umujyi we ukitwa Salem, la paix amahoro. Melikisedeki rero akaba umwami w'ubutabera n'amahoro. Agaruka mu isezerano rya kera inshuro ebyiri. Ubwa mbere asanganira Aburahamu wari umaze gutsinda abami, akamusabira umugisha ku Mana. Intangiriro umutwe wa 14 umurongo wa 18 n'uwa 19 bati, Melikisedeki umwami wa Salemu azana umugati na divayi. Yari umuhereza bitambo w'Imana isumba byose. Amen. Umugati na divayi bikaba ari ibimenyetso cyangwa amaturo padiri akoresha ubu mu gitambo cya misa, byakoreshejwe bwa mbere na Melikisedeki. Ku nshuro ya kabiri ni Zaburi 109 umurongo wa 4, nkuko twabyumvise. Uhoraho ati, uri umuhereza bitambo iteka ryose ku buryo bwa Melikisedeki. Amen. Melikisedeki rero nta se uzwi, nta nyina uzwi, nta bisekuruza, nta uzi igihe yavukiye n'igihe yapfiriye, maze agashushanya cyo umwana w'Imana, Yezu Kristo umusaseredoti mukuru, akaba kandi n'umuhereza bitambo iteka ryose. Byumvikane ko ubusaseredoti bwa Kristo butagira intangiriro ntibugire n'iherezo, buturuka ku Mana mu ijuru. Icya gatatu, none se padi ko abapadiri bavuyemo, dufite n'ingero za vuba aha ngaha, kandi mumaze kuvuga ko ari umusaseredoti iteka. None se ntibikiri kuri mode ko ari iteka? Abo bavuyemo tuzakomeza tubita abasaseredoti, cyangwa nyine hari igihe kigera umuntu akabihagarika akigira mu wundi muhamagaro?
Padiri abasubiza ati umugabo yari afite umugore n'abana, noneho aza kujya guhaha atindayo kubera ibyo wagombaga guhahira urugo byinshi bizamaze urugo kabiri. Umugore atangira kurambirwa no kwijujuta. Ntibyarangiye se yivumbuye akisubirira iwabo, agata abana mu nzu bonyine, yagera iwabo kongera akishyiraho akajya yambara utujipo tugufi ngo arembuze abasore batabizi ngo baze bamuterete. Ngaho namwe nimunsubize, ese ni umukobwa cyangwa ni umugore? None se hari icyo yakora ngo yongere abe umukobwa? Yego ashobora kubyihangishwaho, ariko ndababwiza ukuri ntiyakongera kuba isugi. Hari rero ibintu utasubiza inyuma ngo byongere bigukundire. N'ubusaserdoti ni irreversible, ntibusubirwaho. Uko uwo mugore aturugo kubera kurambirwa agata abana be, umva nawe umubyeyi agata abana be, agata urushako ngo agiye kwigerageza ahandi. Ni nako umusaserdoti uvamo aba nyine ataye urugo rwe. Igihe Kristo wabimushinze basezeranye ko bazabana karamata, none aramutaye. Kristo nahindukirira azagenzereza ate uwo musaserdoti? Niko ye wari wahambura umugozi wari uziritse umuba w'inkwi ngo urebe ukuntu za nkwi zisandara ukazisiga zisandaye, ngo uwo mugozi ugiye kuhambiramo indi miba usabira usakuma. Ndakubwiza ukuri uwo mugozi uhita ucika nturamba. Ubusaserdoti rero nabwo ni rimwe gusa, nta kongera kwivuguruza. Dore ko ubundi wakagombye guhabwa ubupadiri ntawe ubiguhatiye, mbese uri mukuru, kugira ngo utazamera nk'uwo mugore ubona umugabo atinze akisubirira iwabo. Ese washaka umugabo ngo mwahura n'ibibazo mu rugo, ubukene n'inzara, ngo nisubiriye iwacu? Rero umuntu mukuru nufata icyemezo gihamye kiri seriye. Umusaserdoti nawe rero ni seriye, ndaje ahagurika, nta gukambakamba biba bikirimo. Icya kane, none se ko twebwe abakobwa hari ubwo twumva ari itombora gushaka n'uwo musaserdoti umaze kuvamo, kuko twumva ari imigisha y'ikirenga twagira ndetse n'icyo cyubahiro cy'ikirenga. Padiri ati yewe utabushya abwita ubumera. Bene uwo mukino ni nko kujya mu kibuga muri gukina umupira ufite ishyundu. Icyo gihe ukina utisanzuye, ukina wigengesereye, kuko gato umupira uhita utoboka, match kabibaye nini. Niko ye ubwo se abantu bose bagiye bashinga ingo babanje kwiha Imana, cyangwa bihaye Imana nabo bakabanza nabo gushinga ku rugo bakumva uko urugo rumera. Yewe iyo mipira yose nawo mashyuntu byazarangira bite? Byazatoboka. Niko ye ubusaserdoti se wagize ngo nukugenda ubonja nk'ubonja ku bigage byose byo mu isoko, wakumva bibishye ntubikibiguze ukigarukira? Oya, ni ajame, ni iteka ryose. Mu mukino wa dame niho bavuga bati toucher égale jouer. Iyo wakozeho gato nubwo rwaba ari urwara ukoreshejeho uba wakinnye, igisigaye ni ukwakira intsinzi cyangwa gutsindwa. Umusaserdoti rero ntabwo yikorera ahubwo yigana Kristo, kuko Yezu ni ufite ubusaserdoti bumwe rukumbi, sacerdoce unique. Ni umusaserdoti umwami n'umuhanuzi. Abo banda bigabira bose ni dependance et participation, bagira uruhare kuri Kristo, kandi nawe abubaha iteka ryose nkuko nawe ari iteka ryose, ngo bamukorere iteka ryose. Ni contrat à vie, ubuzima bwose iteka. Uko kwigana Kristo rero bikajyana no kwihanganira ibigeragezo, ibitotezo, abamurwanya, abamupinga, nkuko twabizirikanye mu Ivanjiri ubwo Yezu yarakije umuntu wari ufite ikiganza cyumiranye ku munsi w'isabato, ariko abafarisayo bakamugenzura kugira ngo babone icyo bamurega. Umusaserdoti nukiza igihe cyose n'iminsi yose nkuko Yezu abikoze, ntatamora agira mu gukiza. Yezu baramunyegaga bakamupinga. Nkuko tubizi kubw'itegeko ry'Abayisiraheli ntabwo Yezu yari umusaserdoti, kuko abasaserdoti baturukaga mu muryango wa Levi. Yezu rero ntiyari uwo muri uwo muryango wa bene Aroni. Ibi rero bigashimangira bwa busaserdoti bwa Kristo ku buryo bwa Melikisedeki butagira intangiriro n'iherezo, mbese buturuka ku Mana, buhoraho nk'uko Imana nayo ihoraho. None rero muvandimwe, nubwo wakanga kwitwa iryo zina, ariko rikuriho ku buryo budasubirwaho. Uwo ni Nyagasani bivuze kandi ntavuguruzwa. Ni cya kimenyetso kidasibangana dusigwa muri batisimu, gukomezwa n'ubusaserdoti, cachet indélébile. Umupadiri kimwe n'undi muntu mukuru wese agomba gukomera ku isezerano rye mpaka apfuye, nta guhindagurika nka rwa ruvu ruhindura ibara bitewe n'aho rugeze. Ikibazo cya gatanu, Padi ko twumva se berushaho kudutera ubwoba. Padiri ati ni koko ubusaserdoti buteye ubwoba, na Mutagatifu Kire Darisi yaravuze ati iyo umuntu yasobanukirwa n'umusaserdoti uwo ari we hano ku isi yapfa, atishwe n'ubwoba ahubwo yishwe n'urukundo. Tuzamenya neza akamaro ka padiri
tugeze mu ijuru. Amen. Ni nayo mpamvu mugomba kwitonda kandi mugasabira abasaseredoti. Bityo rero uramutse ujyanye n'umusaseredoti ku rugendo hakagwa imvura y'amahindu, ubunyerezi bukaba bwose, uzirinde ko wamugusha. Umupadiri ameze nk'igiti kiri mu ishyamba, iyo hagize ugitema kiragwa ariko kikagwira ibindi byinshi. Iyo ugushije umupadiri umwe uba ugushije imbaga nyamwinshi, ni ukugusha ishyano n'amahano, kuko yaguye agwa kuri benshi. Naho iyo ufashije umupadiri umwe uba ufashije imbaga nyamwinshi, kuko akiza benshi. Rero waba yarigizemo ibishuko bya shitani byo guhohotera umusaseredoti no kumugusha, ntasijyaho yo gukora Imana mu jisho, ahubwo akaza urugamba rwo kumusabira, kuko ni umuntu usanzwe ukeneye imbaraga zidasanzwe ziva ku Mana. Nuko rero kandi mumenye ko umugenzo wo kumvira abakuru ari ukubumvira mu byiza gusa. Ikibazo cya 6 ni ukumwe mu rubyiruko ati, padiri rero mbere yuko dusubira iwacu, nge rero reka ngusabe serivisi nto. Ubwo turi kwigira umubano, ndifuza ko umwana wanjye wa mbere w'umuhungu ari uzamubyara muri batisimu. Padiri ati, iyo umaze kumenya padiri ko ari umuntu uturuka ku bantu, famille biologique, ariko ko akora iby'ijuru d'ordre surnaturel nka Melkisedeki, ni wakagombye kumusiganya. Umusaseridoti ni ikiraro. Iyo umuntu wakagombye kunga abantu babiri ajya ku ruhande rw'umwe, aho ku mwami w'ubutabera n'amahoro, ahubwo abazanamo umwiryane, kuko hari uruhande yafashe akarubugamiraho. Umusaseridoti wamenye inshingano zo kubyara ibintu ni bibiri. Rimwe azita ku mwana cyane, abogamire kuri famille, yibagirwe côté spirituel, yibagirwe Imana, cyangwa wa mwana azaba malere, intabwa, uwagowe, umunyabibazo. Kuko nyine tuvugishije ukuri, bigoye kwa mupadiri yabangikanye inshingano zo kwita ku mwana imbere y'imbaga nyamwinshi yahawe na Kristo. Kubagamira ku ruhande rw'ubukungu, amafaranga, imiryango, ubutegetsi, ubuhangange bw'isi, cya kiraro gishobora gucika kikaroha abantu mu nyanja, ndetse nacyo kikazageraho kibora kikagwa. Ariko do grâce nyaboneka, umupadiri ni wa wundi utwaye ingabire z'Imana mu tubindi tumene ku busa. Niyo mpamvu agomba guhora yigengesera, bityo ntiyitwaze ko ari umusaseredoti iteka ngo ntawamwambura ubupadiri ngo akore icyo ashatse. Ahubwo ari abamugana nawe ubwe yakagombye guhora zirikana ko ya magambo ya mutagatifu Vincent wa Paloti ati, ô prêtre, qui es-tu? Tu n'es pas de toi mais de Dieu. Tu n'es pas pour toi mais pour les hommes. Tu n'es pas ton maître mais le serviteur de tous. Amen. Ni koko umusaseredoti guhera kwino kugera ku mutwe, umubiri we wose, ibyo atunze byose, yewe n'ibyo yambara n'ibyo akoresha byose si ibye. Ntabwo yibereyeho ubwe, abereyeho Kristo, abereyeho Kiliziya, abereyeho abantu bose. Ni mahoro, muhuza, katabogama, pontifex, ikiraro, ni umuhuza w'Imana n'abantu. Rwa rubyiruko rukora ikimenyetso cy'umusaraba bati, utube hafi Nyagasani, turi abanyantege nke, turi abawe Yezu Kristo. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.